Muraho neza Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, inshuti z'u Rwanda, inshuti z'ibiganiro byacu kuri Hinda mu Polyclinic, ikigo cyanyu. Uyu munsi tugarutse nk'uko twabibabwiye, tubagezaho ibiganiro byinshi cyane, tukagaruka ku byo tuzi gukora kandi tuzi gukoresha, tukagaruka ku bumenyi dufite kandi bwagirira Abanyarwanda n'isi yose akamaro, twaba turiho na nyuma y'ubuzima bwacu, na byose ibyo biganiro bikaba bizahoraho kandi bikagira icyo bimarira ababyumva. Uyu munsi rero turagaruka ku kiganiro cyitwa inzaratsi, inzaratsi mu muco nyarwanda, inzaratsi mu buzima bwa buri munsi. Inzaratsi ni iki, zimaze iki, zifite akamaro ki mu muco nyarwanda? Ubusanzwe nk'uko indanguro ibivuga, inzaratsi ni ibinyobwa cyangwa se ibiribwa cyangwa se amagambo cyangwa se ibikorwa cyangwa se imigenzo ikora cyangwa ikorerwa ku muntu kugira ngo ahinduke mu mutwe cyangwa se mu ntekerezo cyangwa mu mikorere ye ya buri munsi. Inzaratsi ubusanzwe ntabwo ari uburozi umuntu ahabwa kugira ngo bumwice, ahubwo inzaratsi ziberaho guhindura umuntu imitekerereze, imyumvire n'imikorere. Imbaraga rero z'inzaratsi ziva ku mikoreshereze n'imikorere n'imigendereze y'utanga inzaratsi, cyane ko inzaratsi nka 90% zose zijyana n'amagambo. Ayo magambo akaba ariyo aha imbaraga ya mikoreshereze ya bya biti, ya mikoreshereze ya za nyamaswa cyangwa se amazi cyangwa se ubutaka cyangwa se ibindi bintu by'ibikorwa cyangwa se bikoreshwa bya buri munsi mu buzima bwa muntu bikora nk'inzaratsi. Rero ikindi giha imbaraga inzaratsi ni ingirabuzima fatizo cyangwa se roho y'ibyo bikoresho biba byakoreshejwe mu nzaratsi. Ibi rero ntabwo twabura kubereka ubwoko bw'inzaratsi zibaho. Hari ibinyobwa, hari ibiribwa, hari impigi, hari amagufwa cyangwa se ibiti cyangwa uduti cyangwa se imbuto ziba biba bigaragara muri ubwo buryo ariko bikoreshejwe mu buryo bw'inzaratsi. Inzaratsi rero zishobora kugaragara mu buryo nk'ubwo butandukanye, ariko kandi no mu kuzitanga twamaze kubivuga neza ko mu kuzitanga abantu bashobora kuzitanga mu buryo butandukanye. Hari abazitanga bazirya, hari abazitanga bazinywa, hari abazitega, hari abazihuhera, hari abazohereza, hari ababikoresha mu buryo butandukanye n'amasaha atandukanye ku bw'ubumenyi n'ububasha bw'umuntu utanga inzaratsi n'ubuhanga aba bifite. Inzaratsi rero tugiye kugaruka tubagezaho aho zituruka ku bimera. Ibimera ukaba wabona ari imbuto, amababi, duti, ingegazi duti cyangwa se amatembabuzi y'ibiti cyangwa se amaraso y'ibiti. Amatembabuzi tuvuga ibiti, amatembabuzi tuvuga amaraso y'igiti cyangwa se ibimera. Hari ubutaka cyangwa se amabuye, hari ibumba cyangwa se umusenyi cyangwa se itaka bitewe n'aho rivanye, rishobora kuba ririvamo ahantu hatandukanye bitewe n'ubuhanga n'ubumenyi bw'umuntu ubikoresha. Hari amazi, amazi rero dushaka kuvuga amazi nk'ayo mu isoko cyangwa mu iriba, nk'ayo mu kizenga, mbese amazi aregamye. Hari amarekano y'imvura, hakaba n'amazi ashoka, hakaba ikime cyangwa se amazi yo mu icupa, nabwo bikajyana n'ubuhanga n'ubumenyi n'ubushobozi bw'ubikora. Hari rero inzaratsi zituruka ku nyamaswa, aho dusangamo nk'impu, ubwoya bw'impu, amagufwa, amaraso, amarira, amasohoro, amaraso y'imihango, ubwoya cyangwa se imisatsi cyangwa se indara cyangwa se n'ibindi bintu bituruka ku nyamaswa. Iyo tuvuga inyamaswa rero, impamvu navuze imisatsi, imisatsi muzi kugirwa n'abantu ntabwo igirwa n'inyamaswa. Imisatsi rero n'umuntu ni muri icyo cyiciro abagwamo. Hakaba rero n'inzaratsi zishobora guturuka ku bintu byinshi cyane,
no ku bikoresho byo mu gikoni bya buri munsi, ibikoresho by'ibiryamirwa, hakaba imyambaro abantu bambara buri munsi. Ibyo byose nabyo bikaba ari bimwe bishobora kugira cyangwa se gukora inzaratsi. Rero tukaba ahangaha nk'uko twababwiye, zishobora kugaragaza mu buryo bwinshi cyane. Ushobora gusanga ari impigi, ushobora gusanga ari amagambo yanditse ahantu, ushobora gusanga ari ibikorwa runaka by'umuntu bitewe n'imitegurire n'ubuhanga bw'ubikora. Rero ahangaha tukaba dukomeje kandi tubabwira ko ikiganiro cyacu nakagaruka ubutaha tubereke izo nzaratsi izo ari zo, uko zimeze, uko ziteye, nk'uko mubibona mu mafoto ari hano muri kino kiganiro cyacu. Ahangaha rero tukabereka n'umumaro wazo, aho tuzabereka uburyo zikundanisha abantu, uburyo kizica imamba zikoresha mu kwica urubanza, urubanza rukaba rwapfa mu buryo runaka, mu buryo kibazi iha umuntu ku kazi shebuja akamukunda bose bagakora buri wese batahiriza umugozi umwe n'ibindi bisa nk'ibyanjye. Murakoze rero, mugire ibihe byiza n'akazi keza n'umunsi mwiza. Ikiganiro cyacu nakagaruka. Chau chau, ejo tuzasubira.